Ngerazuba namwe nizere ko mumerewe neza cyane kabisa. Njubaramutsa nitwa Faustino Osimbigaruka tujye kubana muri uyu mugoroba anga kwisibo TV. Yaba udukurikira kuri Star Times udukurikira kuri Canal Peace aho sinizere ko umeze bon cyane kabisa tujye kubana. Twinjiye mu kwezi gushya ukwezi kwa kane. Kwezi kwiza cyane birumvikana kunarimo imikino itandukanye yabiye hani wacu hanze hose hari bihari cyane cyane za UEFA Champions League ziri muri uku kwezi kwa kane. So nizeye ko mumeze neza bagenzi bange baba batambutsa ngaha kabisa babanje babafata neza cyane babahaye ibiganiro biryoshye ahangaha kwisibo TV. Natwe rero tukatwinjiye kugira ngo tubagezeho niki kiri mu mikino, niki kiri kuvugwa mu isi ya sporo, imikino itandukanye hari biba byabaye muri basketball, muri volleyball, muri cycling, muri football, hari nayo ikundwa n'abantu benshi kabisa iri popular cyane, aho hose rero tugenda dukorakoramo tukareba uko ibintu bimeze maze tukabibaha neza cyane. So ntabwo ndibuze kuba ndi nagenyine muri ikiganiro birumvikana Eritse na warabahari, ariko mbaza nkubwire byinshi turi buze kugarukaho muri ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Turaza kugaruka ku kiganiro nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame akanaba umukunzi w'imikino cyane yagiranye na bagenzi wacu itangazamakuru by'umwihariko Radio 10 na Royal FM n'ibindi bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Akaba rero yavuze ahanini ku ikipe Arsenal uko arimo arayibona The Gunners, ati ntabwo ejo twabaje gutsinda Manchester City atariko biri mu murongo mwiza, avuga ku mubano we na Mikel Arteta n'ibindi bigiye bitandukanye yabwitangazamakuru cyane cyane twebwe iki tureba n'icyo ngicyo cya Arsenal. Ariko akaba n'umwana bita Manishimwe Gilbert waboneweho kubaza nyakubahwa Perezida wa Repubulika ikijyanye no gutoranya impano z'abana bafite umupira hariwo kuri kisibo uri mu gihugu hose uri aho ngaho mu byaro uvuga uti mfite talent. Uwo mwana yabarije abandi rero ibyo turaza kuba tubigarukaho turebe icyo bivuze ahanini muri uko gutoranya abana bajya yaba mu marerero ndetse n'amashuri atandukanye. Turabigarukaho muri rusange turebera hamwe uko bagiye baganira. Hanyuma kandi n'ubundi turaza guhita tujya mu mashampiyona arimo nuko kugaruka ku mukino wa Arsenal na Manchester City, ariko turanareba shampiyona hano iwacu mu Rwanda. Ndakubwiza ukuri irashyushye cyane. Irashyushye kubera iki? Irashyushye kuko bigeze aho amakipe anashaka kuguma mu cyiciro cya mbere yakaniye. Ku munsi w'ejo haraza ko hari match yategerejwe n'abantu kabisa gorira Etoile de l'Est, ariko hari n'imikino yabaye muri weekend nayo turi buze kuganira mu kiganiro cyacu iri mo kureba uko amakipe yaba manini yaba mato arwana kutamanuka agiye yitwara neza amwe n'amwe. Rayon Sport yitwaye neza ihuye APR ntabwo byayikundiye, nabyo rero turaza kubigarukaho. Hanyuma tuze kureba mu yindi mikino muri basketball even n'uyu munsi bakiniye kabisa ba professeur akagakonji. Hanyuma ku Ghana African CAF Champions League na CAF Confederations Cup amakipe abiri muri Tanzania habwe abashe kwitwara neza ngabona amanota atatu mu buryo bw'imbombye cyangwa se mu buryo bwose bwuzuye tatu ngo bazicyure, cyane ko ikipe ya Yanga Africans yanganyije na Mamelodi Sundowns. Mujye ku rundi ruhande ikipe ya National Al Ahly nayo yaje gutsindira Simba Sport Club wekundu wa Musimbazi ari muri Tanzania kabisa, ntabwo byagenze neza cyane. So ibyo rero nibyo twaguteguriye, hari nibyo utabonye cyane kuri ubona mu buryo bw'amashusho, urumva ibyo abatoza bagiye bavuga ku bibuga bitandukanye n'ibindi byinshi tugufitiye muri iki kiganiro cyacu cy'uyu mugoroba. Nkuko nabikubwiye rero ndi Faustino, ariko Eritse na warahabayetse umeze neza cyane. Meze neza cyane Faustino, wowe umeze ute? Ewa nanjye meze bon kabisa. Ndabibona kabisa, uri en forme. Uyu mugoroba dufite byinshi turi kuganira, bisaba ko umuntu nyine agomba kuba afite imbaraga akaba afunzemo neza cyane, kuko dufite ingingo nyinshi cyane tuza kugarukaho. Yego. Umunsi wo kubeshya se nta muntu wakubeshya? Oya, nta muntu wambeshya. Nta muntu wagutanditse ikinyoma ukaba uvuga uti mana yanjye uyu muntu kweri cyangwa wowe ntawe wabeshye? Oya, njye nta muntu nabeshye. Noneho icyo nishimira ni uko nta n'umuntu wambeshye. Ariko umunsi ntabwo urarangira nawamenya wenda mu masaha ari imbere igihe umuntu yabeshywa cyangwa nawe akagira gutya akigaragaza. Nawe wese waje kwigaragaza ukabeshya? Cyangwa ushaka ikinyoma nkubita di mbwira uti breaking news uti wenda ubwo nk'ikintu wambeshya ntajya kwemera nikira ugahita umbwira uti ewana Bayern Munich
irahanwe ntabwo izakina Champions League Arsenal isikomeza. Tango gaye tumubita uti breaking news. APR FC imaze gusinyisha uwo bita Pakomeza Uzwa cyangwa Aziziki. Eh ati arabari Kigali muri Sezita. Cyangwa kubita indi breaking news ya tatu. Akubwira nti equipe bita Rayon Sport imaze kubona qualification ya CAF Champions League. Iyo nago nayemera siyo yakunda. Ese umuso kubeshya se? Ntago wavuga ni umuso kubeshya. Ariko ntabwo kubeshya ari byiza. Biranda byamagana byamaganira kure. Kubeshya ni iby'abanyabyaha. Harya mu mategeko 10 Imana naho handitse ngo ntuzabeshye. Ririmo. Na kubeshya ririmo. Eh. Ubwo surumva jewe oya bwa munsi n'uw'amasurubu rwose. Na bozo kubeshya. Ei baze ibacere bosangaga abantu barigize serie no umunsi wo kubeshya umuntu agategura ikinyoma kabeshya pe yizeho neza cyane nk'uyu munsi ari umuvandimwe wambwiye umva ukuntu umuntu abatereta nk'umukobwa yego akamutereta amusaba nyine ko bazakundana umuvandimwe yambwiye ati umusheri we yabyemeye aje aratamubwira ati uyo bese kare umunsi wo kubeshya. Ati numuso kubeshya na kubeshya ariko cha ewa ara kabisa sanyu ba rero nibyo ngibyo tuje mu kiganiro cyacu turi kumwe na Goni la Genso abantu bari ya gafaranga mwararyohewe muri weekend ahubwo mugire mukanda akanyenyeri kubagiye barya ariko byari byiza cyane nge na Eritse twabuze uwemeza undi tubahaye ikaze muri derby ikomeye n'umukino w'amateka hagati y'ikipe ya Clapton igiye guhura n'ikipe ya Rusine bombi bahanganye kuri nyemeza uburyo bushya bwo gutega hagati y'abantu babiri cyangwa itsinda kuri Gorilla Games ikirezo nuko batega hagati yabo ubwabo maze utsinze agatwara amafaranga bateze kandi ibi byose bikaba bikorerwa hano yizewe reka turebe Rusine uyoboye umukino hano ariko Clapton nawe aracyari kwataka bikomeye cyane umukino uragiye ku munota wa nyuma bombi baranganya igitego kimwe kuri kimwe reka turebe attention ishoti ryiza Muminota ya nyuma Clapton yivuye inyuma yabo mu mukino ku bitego bibiri kuri kimwe kandi umukino ugiye kurangira reka turebe nuko rero birangiye congratulations Clapton utsinze uyu munsi abikesheje gukoresha nyemeza uburyo bwa Gorilla Games koresha Gorilla Games kugerageze nyemeza tubahaye ikaze muri derby ikomeye n'umukino w'amateka hagati y'ikipe ya Clapton igiye guhura n'ikipe ya Rusine bombi bahanganye kuri nyemeza uburyo bushya bwo gutega hagati y'abantu babiri cyangwa itsinda kuri Gorilla Games ikirezo nuko batega hagati yabo ubwabo maze utsinze agatwara amafaranga bateze kandi ibi byose bikaba bikorerwa hano yizewe reka turebe Rusine uyoboye umukino hano ariko Clapton nawe aracyari kwataka bikomeye cyane umukino uragiye ku munota wa nyuma bombi baranganya igitego kimwe kuri kimwe reka turebe attention ishoti ryiza Muminota ya nyuma Clapton yivuye inyuma yabo mu mukino ku bitego bibiri kuri kimwe kandi umukino ugiye kurangira reka turebe nuko rero birangiye congratulations Clapton utsinze uyu munsi abikesheje gukoresha nyemeza uburyo bwa Gorilla Games koresha Gorilla Games kugerageze nyemeza tubahaye ikaze muri derby ikomeye n'umukino w'amateka hagati y'ikipe ya Clapton igiye guhura n'ikipe ya Rusine bombi bahanganye kuri nyemeza uburyo bushya bwo gutega hagati y'abantu babiri cyangwa itsinda kuri Gorilla Games ikirezo nuko batega hagati yabo ubwabo maze utsinze agatwara amafaranga bateze kandi ibi byose bikaba bikorerwa hano yizewe reka turebe Rusine uyoboye umukino hano ariko Clapton nawe aracyari kwataka bikomeye cyane umukino uragiye ku munota wa nyuma bombi baranganya igitego kimwe kuri kimwe reka turebe attention ishoti ryiza Muminota ya nyuma Clapton yivuye inyuma yabo mu mukino ku bitego bibiri kuri kimwe kandi umukino ugiye kurangira reka turebe nuko rero birangiye congratulations Clapton utsinze uyu munsi abikesheje gukoresha nyemeza uburyo bwa Gorilla aha tuka rero twamaze kuba tugaruka neza cyane aha ngaha ku Isibo TV ese muradukurikiye mumeze neza muguwe neza nizere ko kabisa nta kibazo na gito ariko namwe bafite ibibazo pole sana nubwo twatuvuga ngo nta kibazo hari wowe iwanu ubuzima burimo burasharira wenda uradukurikiye urwaye cyangwa se wagiye kwivuza kaba ari nk'ukuntu wibereye kwa muganga gutya kuri screen yawe ukaba ubona turimo turacambuye imikino iwana shika mukomere iyo ndwara urayitsinda niba unafite ikindi kibazo kabisa nacyo uragihashya burundu burundu ariko twe ntabwo tubwira abameze neza gusa n'abatamerewe neza namwe murahari cyane ijana kuri ndi ariko nawe twifuriza ko waba utameze neza hari n'ababa bameze nabi kubera amakipe yabo yabatengushye abafana ba Chelsea murarwaye mwarabihiwe
abafana reka numva abandi bafana b'amakipe mubabaye mutamerewe neza cyane abafana ba Manchester United nta gitegwe zigamye nta numwe ndirimo ni muri shua niba muzakina Champions League abafana bafana amakipe nk'izise nka za Bugesera za Etincelles za Sunrise abonamwe mumerewe nabi ubwo rero hari ababiterwa n'amakipe ariko ibyo by'amakipe birashira kabisa nizere ko mubisokamo neza cyane ubwamerewe neza rero mwebwe tujyane kabisa muri igari ya moshi yacu ya makuru yo muri uyu mugoroba meje cyane ariko uyu munsi niba ari kintu nakunze ni jambo rya His Excellence n'uburyo yagarutse cyane ku ikipe Arsenal ari nabyo tugiye kuba duheraho ariko nkuko nabikubwira gato kadufite nibindi byinshi tugaruka subwo rero nasuhuje abamaze kutwereka ko mwa ewana muhabaye turi kumwe tano kwa tano erega nanjye mba nishimye kuba navuga nawe wicaye kabisa ngaho dukurikiye eh kena iritse kabisa tugasesengura namwe muri tayari ndabashima rero abamaze kuba mutwereka muti turahabaye muri uyu mugoro muri bench ya sporo eh mukomeze munahabe rwose ubwire nunduti ewana hano kuba nahangaha nta handi kabisa maze dukomeza twiganirire ku mikino ibintu bibe uburyohe cyane yeritse ibintu ni bo nakubwiraga ni ibintu biraryoshye kabisa abantu babahari babahari cyane babahari kandi babana isemo neza ko ibyo tuba tubazaniye bari byinshi wazubigarukaho Arsenal yakinaga na Manchester City His Excellence nk'umukunzi wa ekipe ya Arsenal yagarutse kuri uwo mukino tugiye no kuba tubera nk'uko harimo bigarukaho championat yakomezaga hano mu Rwanda n'andi makuru menshi cyane n'iburayi hari amakuru ya transfer make ari kugenda havuga birumvikana ko ni ingingo nyinshi cyane tugiye kuba tuganiraho tunahera kuri uwo mukino wa ekipe ya Arsenal na ekipe ya Manchester City wabaye niwo twahera hari ku ahanini reka duhere ku ijambo ry'umukuru w'igihugu kucyo yavuze kuri Arsenal ese arayikurikira ariko ari kintu bumva kiryoshye kweri kubona His Excellence wacu akunda imikino anayireba yego haburyo icyo agukunda umukino reba akazi abafite ko gukorera igihugu cyacu kudutekerereza kureba icyiza kibereye buri munyarwanda wese ahari donc nama relation igihugu cyacu cyagifitanye n'ibihugu mpuzamahanga donc kuri agenda y'umukuru w'igihugu abafite ibintu byinshi ariko akavuga ati nubwo nagira ibyo byose mfite time y'umupira aho ubundi nge mba ndyoye mba mvuga ni president uyu cyane none wajya kuri ekipe ya Arsenal ibyo bikaba karusho ko na ekipe ya Arsenal nayo ni ekipe ikunda ku recognizing His Excellence nkuko abantu banabizi muri 2014 Tony Adams uyu nguyu ni umu legend wa ekipe ya Arsenal yamuhaye jersey byumvikana ko uretse kuba avuga ko akuna ekipe ya Arsenal ndetse akanareba n'imikino ya ekipe ya Arsenal na ekipe ya Arsenal nayo ibigomba gukora geste kandi irabikora noneho by'umwihariko muri iyi minsi umuntu aravuga ko Arsenal y'uyu munsi ku bakunzi bayo ni ekipe iri kugerageza kwitwara neza ushobora kuvuga uti ntago iratwara iyo Champions League cyangwa se ntago iratwara iragaheruka gutwara championat ariko by'umwihariko ku mukunzi wa ekipe ya Arsenal ku buryo iri kwitwara muri championat ku buryo muri Champions League yitwara ni ekipe umuntu avuga ko muri iyi minsi umukunzi wayo ameze neza cyane ameze neza soreka tube turetse kwizimba mu magambo twumve njya kwa perezida wa Repubulika uko yavuze ahanini mu magambo ye abajijwe kuko ikipe ya Arsenal irimo iritwara niba koko ananyuzamo akayireba muri iyi minsi akagari kankakwa umudugudu Halo turakumva neza cyane ninde tuvugana ndumba rumwana Okay Komani singa Jiribeli Yego Jiribeli ongera ijwi kugira ngo umukuru w'igihugu akumve Komani singa Jiribeli mvuka mu karere ka Nyaruguru umurenge wa Nyagisozi akagari kankakwa umudugudu warari Yego ufite imyaka ingahe Imyaka 14 Okay ngakora iki Ugurik? Nu, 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 n
Yego ndabakunda cyane nange fana Arsenal namwe. Ejo wakurikiye umukino? Ah, ejo nago nabagiye kuwukurikira nari ndi mu kibuga kuko nyina football. Yes. Ngaho ngira icyo umubwira cyangwa se icyo ushaka kumubaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mbere yuko mbagezaho icyifuzo cyanjye nagira ngo mbanze mbabwire 11 ba Arsenal. Mwizamu ni David De Gea, kabiri ni Ben White, gatatu ni Alexander Zinchenko, mutima wa defense ni William Saliba na Gabriel Magalhaes. Agati mu kibuga ni Declan Rice, ari kumwe na Martin Odegaard ndetse na Kai Havertz, Martin Odegaard kapiteni. Ruhande rw'uburyo ni Bukayo Saka, rw'ibumoso ni Gabriel Martinelli, tukatakisha Gabriel Jesus. Uzikubizi kundusha. Jiribe, ngaho hari icyo ushaka kumubaza se? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nashakaga kuvuganira abana bo mu cyaro kuko akenshi baba bafite impano ariko bakabura uburyo bazigaragaza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abashinzwe amarushanwa yaba mu mupira w'amaguru no mu bindi mikino ndetse no mu bindi bitandukanye, ntabwo babasha kugera mu cyaro bitewe n'ahantu hariho, ndetse akaba hari abana impano zabo zidindira kuko babuze ababakurikirana. Njye nagize amahirwe yo kubona umuterankunga, niyo mpamvu nifuzaga ko nabo bakurikiranwa neza kuko impano niho ziri. Ikindi kibazo, nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari abanyeshuri nk'uku nguku habaye nka seregisiyo runaka cyangwa amarushanwa runaka, abanyeshuri bakajyamo ariko ugasanga batsinze bitewe n'umuryango uvukamo kuko utifashije, ugasanga baragusize umwanya wawe uragurishijwe. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, twifuzaga ko ibyo bintu byajya bikurikiranwa kuko twizeye imbaraga n'ubushobozi byanyu. Ndabakunda cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Rwose byose byumvikanye rero, nabyumvise neza, tuzabikurikirana ibyo uvuga n'ibyo wizere ko ibishobora gukorwa byose bizakorwa kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Yego, nabikurikiye. Iyo mfite umwanya ndabikurikira. Ejo rero nari mfite umwanya nabikurikiye. Kahoze gatungo mutsinde nibyo twifuzaga. Jesus yabicishije ku ruhande, umupira ni kugenda. Ntabwo iteka biba amahirwe ko umuntu abishaka. Yego, ubwo reka turebe iyindi mikino iri imbere uko izagenda. Aha, ngayo nguko rero kabisa. Arakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kugira icyo atubwira ku mikino, cyane cyane ku ikipe ya Arsenal. Nini ikipe yaboneyeho kuvuga ngo hari abantu Elisi usanga hano hanze bivugisha ngo ngwe se ngo Rwanda ngo aya mafaranga yo gutera inkunga nga Arsenal ngo Bayern ngo Paris Saint-Germain. Perezida wa Repubulika His Excellence Paul Kagame yashyizeho umucyara avuga ati ntabwo u Rwanda rutera inkunga Arsenal. Icyo Rwanda rukora ni partnership mu Kinyarwanda n'amasezerano y'ubufatanye. Kandi avuga ko ni amasezerano afite impact igaragara cyane cyane kuri tourism y'igihugu cyacu, cyane cyane kuri visibility y'igihugu cyacu. Hari umuntu uri hari i London, hari umuntu uri Bavaria mu Budage, hari umuntu uri muri Europe mu yindi mijyi za Helsinki n'ahandi, ushobora kuba yabonye Arsenal yamamaza u Rwanda just ako kantu bwako kagahita kamutera kwifuza. Hari ahantu wazagera nka reba uko ameze. Rwose ni ikintu cyiza, numva nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyizeho umucyo ahereye nyine kuri iyo ekipe ya Arsenal n'izindi u Rwanda rufitanye amasezerano y'ubufatanye n'ibyo bihugu kabisa. Ubona ko ni byiza
turanaryoye natwe kuba dufite umukuru w'igihugu ukunda imikino uha umwanya match akareba urumva arakubwira Arsenal uko ejo byari bimeze cyane kuri icyo kintu cya visit Rwanda umuntu ashobora kubishidikanyaho ariko noneho ku nyungu za ekipe za hano mu Rwanda cyangwa se mu buryo bw'umupira w'amaguru uyu munsi turimo turavuga igikombe cy'isi cy'abavetera kizabera mu Rwanda iyo iyo visibility yazamutse unakira ayo marushanwa atandukanye mu minsi ishize hano habereye kongere ya FIFA yabaga ku nshuro ya 23 siyo yonyine 2025 tuzakira shampiyona y'isi yo gusiganwa ku magare birumvikana ko uburyo ibikorwa remezo byubakwa mu kugira ngo iyo mikino itandukanye tuzayakire ndetse n'ayo marushanwa atandukanye tuyakire byose bituruka kuri iyo visibility uyu munsi nimba hano habera inama zikomeye nuko nyine igihugu kizwi kandi igihugu kikaba kizwi nk'igihugu kimeze neza gifite amahoro gifite umutekano mu minsi ishize hano haberaga amahugurwa anakomeje kuba y'abasifuzi baturutse mu bice bitandukanye ku isi ba FIFA ngira ngo na komiseri wa CAF umugabo rwose twanaganiriye bamwita IG yavuze ko impamvu bahisemo kuzana amahugurwa y'abinstructeur y'abasifuzi mu Rwanda ari uko ari igihugu cyiza ari igihugu gifite umujyi ufite isuku umujyi mwiza byose bituruka muri iyo visibility wajye mu buryo bw'amafaranga ntabwo igihugu cy'u Rwanda gitera inkunga Arsenal kuko ni ubufatanye ubufatanye ni uvuga ngo nguhaye iki nawe umpaye iki 2019 mbere ya COVID birumvikana pre-pandemic ngira ngo RDB nabwo yatangaje ko bijyanye n'ubukerarugendo bwinjije igihugu bwazamutse 17% miliyari zirenga 400 amafaranga arinjira ibyo byose bituruka muri visit Rwanda si equipe Arsenal yonyine equipe ya Paris Saint-Germain equipe ya Bayern tubona abakinnyi batandukanye baza hano mu Rwanda Faustin mu minsi ishize ni Mbaramosi yaraje mu minsi ishize Edu araza wa equipe Arsenal abo bose uko baza baje muri ubwo bufatanye baje muri visit Rwanda nako binazamura noneho na ya sports icyo twakwita inda sports sponsorship hanyuma uko kuzamuka byose bikagira inyungu igihugu mu buryo bw'amafaranga ariko noneho no mu buryo bw'umupira cyangwa se mu buryo bwa sport bikaguka nkeka ko rero wabishidikanyaho we nyine opposition buri gihe nakuntu yavuga ibintu byiza ariko noneho ku gihugu cy'u Rwanda muri rusange nimba ubukerarugendo buzamuka nimba ardi bikubwira ati 2025 turifuza ko byibuze miliyari 800 zizinjira biturutse muri kandi turutse muri visit Rwanda nuvuga ngo nimba amafaranga yinjira noneho n'ibikorwa remezo bikubakwa binaturutse wenda muri ayo mafaranga yinjiye bijyanye na visit Rwanda washidikaye nkuvuga ngo iyo nkunga iterwa Arsenal ntabwo igarukira igihugu we yaba yibeshya cyane yaba yibeshya kabisa so ngayo nguko rero kuri ubwo butumwa bunajyana n'uwo mukino wa Arsenal ariko mbanze nkubaze umwana w'umuhungu bita Manishimwe Gilbert wamwumvise cyane ariko we kambanze wa muhungu wanjye muhamashi kweri kwe Manishimwe Gilbert yego umwana wiriya nyarugura ahantu mu cyaro mu bishyimbo yego aha ni modoka kugerayo bigoye arafata telefone akavugana n'umukuru w'igihugu amupangira Arsenal eritsiye uyu mwana ni talent yigendera kugeza umenya kuwa perezida wa repubulika avuga ati kweri wa mwana we ndumva upanga ikipe no kundusha wumva ko umwana noneho yasabaza ikibazo kinakomeye cyankoze ku mutima hariya mu cyaro hari plenty of talent ari mano agahishi iryaguye mu mupira w'amaguru tujya twumva abana bavuga bati izi za Bayern iyo zije za Paris Saint-Germain usanga bigarukiraho ariko reba uyu mwana yankoze ku mutima yakoze ku mutima batari bake nawe umva ubwo bwenge ku myaka ye yego gutinyuka ufite telefone yawe urimo uravugana n'umukuru w'igihugu ndetse banza ugire icyo umbwira kuri iriya mpano mbabarira umva ariko sinzi amagambo nabivugamo nanyuzwe noneho uburyo yabajije uburyo yatangiye atadidimanga ntabwo umva ariko ushobora kujya kubaza his excellence ugatangira ukagira ubwoba bwinshi ariko ku mwana muto ku myaka afite noneho n'ikibazo yabajije kuko ushobora kuvuga uti wenda yapanze ekipe ya Arsenal ko yanafana Arsenal kariya ni akantu nyine ko kunyuzamo kugira ngo anabanze asesengure na nyakubahwa perezida wa repubulika ko yamwumvise ko ayikunda nawe aramubwira ati nyakubahwa rero nanjye burya nkunda Arsenal nkamwe nyakubahwa perezida wa repubulika ariko arangije wumva uyu mwana akomereye
burya rundi ushaka ntabwo waganira n'umukuru w'igihugu ngo mupangire ikipe gusa bya bimaze iki ariko igitekerezo kirenze imyaka ye kuko uyu munsi turavuga ngo Amavubi n'abakinnyi kubera ko n'abantu bajya muri izo mpano hari hasi Eritse hari abana birirwa bakwandikira ku munsi ushobora kubona abana nka batatu bakubwiye bati kuri umunyamakuru mfite impano y'umupira nzabinyuzahe ese kuki abantu bashinzwe gushaka impano mutagera hasi nk'aha Gilbert yaturutse ni ikibazo yabajije cyiza kuko kinajyana na ya development tugarukaho munsi ku wundi mu buryo bwo gushaka impano cyangwa se talent detection aho bisaba kuzenguruka akajya mu bice bitandukanye by'igihugu noneho ikintu kinakomeye yagarutseho vuze ati mu buryo bwo selecting hari giye umuntu abafite iyo mpano hanyuma bajye gukora finalist ugasanga wamaze kuvamo ngira ngo ingero zirahari mu minsi ishize babonye bana byagiye bibaho bamwe banareklama ibintu binakomera ngira ngo bamwe baza no kubibazwa bwati ni gute umuntu ahitwamo cyase ni gute aba ngira byabaye muri academy ya equipe ya Bayern ni gute umuntu abashaka impano bamuhitamo hanyuma nyuma kazasimbuzwa uretse noneho kuvuga ngo wenda bamaze no gushaka iyo mpano nyine bageze kuri final list nyine gukora urutonde rwa nyuma by'umwe ariko ibyo bice bitarukanye habarahagera hose mu cyaro barahagera bamanuka hasi uyu mwana yabajije neza kuko yabarije bagenzi be nawe anibariza of course ariko noneho ushobora no kuvuga ngo nubwo yanabarije bagenzi be nawe anibariza ubundi bikorwa neza kuri rwa rugero umuntu yashima hari niyo mpamvu n'umukuru w'igihugu yamubwiye ati igishoboka cyose kiribuze gukorwa kandi n'igisubizo byumvikana ko ari igisubizo cyiza kuko nimba uyu munsi tuvuga tuti abakinnyi babaye bake uyu munsi niba tureba uburyo abakinnyi bazenguruka ama ekipe hano ugasanga umukinnyi avuye muri Rayon Sports avuye muri Gasogi azengurutse agiye muri Kiyovu araje muri Polisi hari abo bakinnyi benshi hari uko gushaka izo tara byanatuma noneho n'ubwinshi bw'abakinnyi beza buniyongera kandi uyu munsi biranoroshye nimba gukina umupira w'amaguru muri Afurika ntabwo ari ibintu bigusaba ngo ubifite stade ikomeye irenze bya Atari kuko n'abakinnyi tubona Burayi baba Victor Osimhen bose bazamutse bakina ku bibuga byo ku muhanda ariko noneho bakamanuka bakabageraho tuzi urugendo rwa Sadio Mane ava Bambari ajya Dakar nawe byamusabye ko afite tala ava mu cyaro ariko si uyu munsi n'umukinnyi Senegal igenderaho dufite inyiro nyinshi cyane z'abakinnyi bakomeye uyu munsi ku mugabane Burayi bose bavuye mu cyaro oya icyiza eritse abantu banumva cyo gushaka impano ni iki uyu mwana tuvuga Gilbert ni umwana wo mu cyaro yego ahantu kure muri Nyaruguru ahantu ewana mu bishyimbo reka mbyite gutyo yego uyu mwana ni umwana abantu bakurikiye ubwabyo at ewana atana donc nta kintu ntabwo ari ahantu habereye talent detection agerayo yego byatumye aza kwigana Kigali umwana yiga Kigali mu ishuri ryiza uyu mwana yatangiye gukina umupira ku buryo nubwo ari umusesenguzi aranawutera uyu munsi arabifatanya umva atangira atanga ekipe agahita anabaza ikibazo nyine kibuze kumugiriraho nyine ingaruka nziza nawe cyatuma kimugiraho ingaruka nziza banyakubahwa rero muve mu maofisi mumanuke hari hasi mureba abana niba hari umwana wavuye Nyaruguru akaba acacamba umupira nk'uko eritse sinkubeshye singiye kukwiyemeraho uyu mwana Gilbert uyu mwana Gilbert mbivugira Gilbert ari abanyamakuru benshi arusha gupanga amakipe nanjye shobora kuba ndimo nanjye shobora uyu mwana yaricaye apanga piramide 11 bro 11 ba piramide ahanga heritiye abanyamakuru shobora kuba tingushireho ibihumbi 200 mpangira piramide yakinnye tubigarukeho abanyamakuru benshi babiri cyo hano mu Rwanda 11 ba piramide yego uyu mwana aricara ubwo ibyo byose turi kubihuza n'izo mpano ziri mu cyaro hariya kuko iyi ni sport tuvuga ikubiye sport ni ikintu kinini harimo abo banyamakuru hari miki uyu mwana w'umusesenguzi uretse kwicariwe iwaba kiyumvira radio Rwanda nahana soma ibintu ariko ukumva uburyo acamba umupira umupira yaratangiye gukina ibyo bikabwira abayobozi niba umwana nk'uyu abaza his excellence amubwira ati ko ntacyo mukora muri ministeri ubu ntacyo bibabwiye
noneho muri Ferwafa nacyo mwibwira noneho mu minsi ishize wenda byagaruka abantu babigarukagaho n'abantu bakuru wenda tugakora nk'ikiganiro kavuga ngo talent detection gushaka impano z'abakinnyi bakiri bato bikavugwa n'abantu bakuru noneho umwana muto niwe wibarije none ikibazo uvuga ati ko bivuga umunsi ku wundi ko amaradiyo abigarukaho uko abantu icyo kibazo bakibaza reka none nange nk'umwana none nange nibarize binatanga ubutumwa bukomeye nimba umwana yibariza ikibazo kigira kiti njyewe ndabariza abagenzi banjye igihanye no gushaka impano noneho hari n'ukuntu umuntu abafite iyo mpano bakamuhitamo hanyuma akazisanga yavuyemo yasimbuye kubera ko wenda avuka mu muryango utifashije uvuga ngo biba bitanga message kuri kubashinzwe umupira w'amaguru bikaba bitanga message kuri ku bakora iyo talent detection kuko nimba umuntu wamaze kumuhitamo ukamukuramo wenda wanamukuyemo katubyeme ako se byumwe ariko mwageze aho hasi mwamanutse mwageze aha hari zitala afite shaka ko afite impano yo kuzabona umunyamakuru mwiza n'uko napanga equipe ariko noneho ashobora no kumutoza yego ashobora no kumutoza kuko reka nkubwiza ukuri nk'uyu mwana tuvuga aha ngaha afite shuwa nyinshi cyane icyambere uyu mwana mana ishimwe Gilbert icyambere asabwa ni discipline mu ishuri icyo ni kimwe no mu buzima bwe busanzwe ari ku mwana nk'uyu ku myaka ye wicara akakubwira ngo formation ngo ikipe ngo hagakinye gutya ngo kanaka ngo akavuye ku 11 ngo akajyanaha yego abantu byumve neza nk'iyi arsenal yapanze wenda ntabwo yapanze yakinyesho harimo wenda harimo abatari gukina tuvuga nka Zichenko na Jesus ntabwo abanzamo ariko iyo niyo yasize atarajya ku ishuri kuko ku ishuri ntabwo yumva radio ntabwo ari kukubwira ngo wenda ngo yakubuka kwiyo ngo ari kujyamo cyangwa ngo kanaka kuko abo ngabo yababonye bagiye ku ishuri uwo ni umwana rejo ushaka guforuma akazavamo umutoza hano mu Rwanda cyane cyane ni umwana ushaka kuzavamo umunyamakuru wa sport kugira ngo nyine n'imikino ibeho nuko ari n'abanyamakuru ba sport so nkaba navuga nti rero banya kuba musoke mu biro umwana nk'uyu yabakanguye kandi ikintu twemereritse yo His Excellence avuze ati nyabuneka ibi bigiye gukorwa birakorwa ni nabyo yigeze kubigaruka urabyibuka mu kindi kiganiro na Barore ko yavuze His Excellence yavuze ngo abigisha umupira abigisha abana bundi baramanuka bakagera mu bana mu masegonderi bariyo barafasha abana kwera ibya nyabyo icyo ni ikintu cyo kurebwaho ni ikintu cyo kurebwaho kuko binamaze n'imyaka myinshi uretse kuba wenda binafite inyungu umupira w'amaguru wacu hano mu Rwanda ariko ikibazo gisubiye mu munsi kundi ikibazo kikagarukwaho nyakuba perezida wa Repubulika yabigarutse yavuga ati igishoboka cyose kiri buze gukorwa binatanga ubutumwa noneho kuri babandi bashinzwe umupira ariko no wenda ibintu byavugwaga bisanzwe tukabigarukaho mu biganiro bya sport maradio ama televiziyo bakabigarukaho uburyo bwo gushaka impano z'abakiri bato ariko ugasanga igisubizo ntabwo kiboneka nimba noneho umukuru w'igihugu ariwe wabyivugiye ati igishoboka kiribuze gukorwa ariko ibintu bigende neza uvuga ngo na wa muntu ushinzwe gushaka izo mpano y'amafaranga ajyamo cyangwa se abashinzwe umupira w'amaguru iyo message nabo yamaze kubageraho bivuze ko turi buze kubona impinduka uko byagenda kose turi buze kubona impinduka talent detection cyangwa se gushaka impano z'abakinnyi bakiri bato bikorwe noneho binakorwe ku kigero cyo hejuru kuko ntabwo umupira uba mu mujyi gusa ntabwo umupira uba mu mujyi gusa wenda mu mujyi ni heza abantu baranahajya n'ama ekipi akaba anakomeye ntabwo wakora wenda ko iyo Paris Saint-Germain ikomeye wenda yo mu mujyi n'ibintu bisanzwe ariko uyu mupira aho wateye imbere ntabwo bareba ngo harakina uwo mu mujyi gusa ntabwo impano zishakirwa mu mujyi gusa FIFA irakubwira iti football for all ni umupira w'amaguru wa bose football unites us all niba ngo na wa wundi wo mu cyaro umupira nuwe kandi hari icyo yawukoraho twagarutse ku ngero z'abakinnyi bakomeye bavuye mu cyaro ni nyinshi wagaruka ku rutonde rw'abakinnyi benshi cyane bavuye mu cyaro ndetse banitwara neza abanyabrazil tubona ntabwo baba bava mu mijyi ikomeye bava nabo ahantu hatoroshye mu buzima bunabakomereye cyane bakagenda bagafasha ekipe y'igihugu Sadio Mane yahaye Senegal igikombe cy'Afurika baramaze igihe ntacyo nuba ngo ni umukinnyi wavuye kure ariko ageza kugeza byinshi cyane ku gihugu cye nuba ngo nahangaha rero binashyizwemo imbaraga mu myaka iri imbere uretse kuba wenda ngo ayo ma ekipi yabona abakinnyi byanagira inyungu nziza umupira w'amaguru hano iwacu twizere neza ko noneho kuri ubu ngubu tugiye kubona impinduka cyane ko umukuru w'igihugu yabigarutse yavuga ati igishoboka kibuze gukorwa ariko igisubizo kize kuboneka Yes cyane igisubizo kiboneke kabisa ubwo rero nibyo ngibyo twaba tuvuze kuri iyo ngingo ariko
umuntu ashimira uyu mwana ndetse n'abandi bose ba bigize mu ruhare nyine cyangwa se batumye kabisa impano yiwe ikomeza kugaragara bafashe n'abandi bana abari mu byaro abo bose tugende tubabona uriya mwana muri umuhungu wangira ni tara Jiriberi ese undi wawishyira muri talent detection kare ere guriya muhungu reka nkubwize ukweritse sundi byagenze uriya mwana kirimo gatiko byagenze uriya mwana ni imana ubundi muriho nanubwo azagira ukubwira ngo uyu ngo ninge umusupportinga ngo ninde uriya mwana twahuriye ikibeho twahuriye ikibeho nanjye ariko nagiye gusenga ngiye narakubwiye ni weretse ujye usenga ari wagiye gusenga nanigire gusenga pe kwakunda ubuganira n'abantu ugenda usesengura nari nifite ibiceri ngenda mbiha abana ariko nkakunda kwiganira umupira kwakundi hari ikibeho bajya kuvoma amazi ari ku isoko ya Bikira Mariya umwana nkahitamo kubita igiceri cy'ijana nkabuganira wenda ndakubaza akabazo nkahitamo ni wenda kapiteni wa Rayon Sports n'indi kapiteni w'ikipe umwana ahita ambwira ku ruhande mu ijwi rituje ati gye ntabwo nkubwira kapiteni gusa shaka kukubwira amakipe yose yo mu Rwanda ndayagupangira 11 abo kubise piara arambwira ati mwizamu paveri inzira kuri kabiri manuka shyiraho omborenga gatatu agakubita n'umutoza hari ukuntu yamuvugaga mu rurimi rwa hari iwabo ngo ni tseri froje hari ukuntu iwabo ari abaturanye n'umupaka w'u Burundi akajya gutya akagukubita Rayon Sports akagukubita polisi umwana yapanze mukura ndavuga ni nanjye nubwo ndi umunyamakuru mukura 11 yangarika ayo mike ara abanyamakuru nabikubwiye benshi mu Rwanda utabwira ngo panga Musanze uriya mwana panga Musanze uriya mwana z'abatoza bose b'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda ama ekipe yose 16 uriya mwana yagiye ku ishuri ataza amakipe yo hanze ariko uyu munsi yagupangira Man City yapanga Chelsea yapanga Liverpool yazimenye ku ishuri kubera abana aganira nabo urumva wenda iwabo ari mu cyaro ntabwo akunze gukurikira radio zivuga cyane cyane imipira yo hanze zogeza match zo hanze niyo mpamvu yari azi ibyo mu Rwanda gusa uriya mwana rero ni impano ikaba ikimenyetso kereka abandi bose ko azi ibyarimo hanyuma yanagize amahirwe yikundirwa n'abantu mu ngeri zitandukanye n'abanyamakuru barigane bagiye bamufasha kabisa n'abandi banyamakuru bagenda bamutumira mu biganiro bamurungisa be kuri za YouTube kabisa ubona ko n'umwana n'abanyarwanda baramukunze n'amashuri yiga nta giceri n'iki iwabo bishyura n'umwana uri hano Kigali urumva n'umwana nibagera amahirwe kabisa yo kuba yavugisha umukuru w'igihugu akagira icyo amubaza kandi umva cy'abantu bakuru cyane gutekereza ngo nyakubaho ngo dufashe impano z'abana ni ikintu cyiza kabisa ubwo rero twanasoza kuri iyo ngingo dushimira umukuru w'igihugu kuruhare agira mu guteza imbere siporo ya hano iwacu mu Rwanda no gukunda kundi imikino ndetse binafasha igihugu cyacu kuba dufitanye iyo partenariat n'amakipe nka Bayern Munich, Arsenal, Paris Saint-Germain big clubs ngo hari n'indi giye kuza giye kwiyongera itaravugwa abantu ba amakipe kabisa ara tuzayajyamo ariko n'ongebera nka visit Rwanda iri kuri Real Madrid Santiago murabyumva Real Madrid arala niyo ubundi niyo kipe tubura cyangwa tukaba tuzabona nka Cristiano Ronaldo cyangwa Messi bamamaza visit Rwanda cyangwa nk'igikipe gikomeye Golden State Warriors muri Amerika cyangwa hari igize ikomeye ubunizi Los Angeles iracyakomeye cyara hi Lakers nakuni yabidakomeye Lakers ari ya mwenyewe uyu LeBron James hari yambaye visit Rwanda cyangwa mu yindi mikino ikomeye muri Tour de France kabona mu visit Rwanda so far so good ariko ni byiza cyane ni byiza bigomba kuzakomeza kwiyongera aha so nibyo rero hanyuma ubwo twatwana bijyanye n'umukino wa Arsenal nyakwa wa Perezida wa Repubulika yagarutse wenda reka tuze kugaruka tujya kumbwira burayi